igice cya mbere twatangiye neza iminota 15 ya mbere twari muri match tumaze gutsinda igitego dusa nkaho tumanutse habaho communication isa nkaho imanutse ariko mbyukuri niyo mwabibonye neza mu cyo cya kabiri twageje gukosora dushyira imbaraga ko cyakora mara prasema aradufasha nigeza yuko desi premier mita itandukanya desi mbiti masomo mukuye muri uyu mukino agiye kubategura kuzajya ibugande mwemenye ikintu dukuye muri uyu mukino twabanje gutsinda igitego Sudani iraza iratwishyura isa nkaho iri no hejuru yacu ariko isomo dukuyemo ni uko nta kumanuka deuxième mi-temps twaje dufite indi objectif yo kumva yuko tugomba kuba turi hejuru tugatsinda match nigeze ko isomo dukuyemo kuba nta